Abandi mwiriwe bakunzi bacu ba Viola TV aho muherereye hose bitewe n'imigabane buri wese agiye aturaho niyo mpamvu uza ndi mwarabutse abandi mwiriwe mwari kumwe naje Moses Ngunda kuri Viola TV turi intumwa zanyu murabizi twarabyiyemeje kandi mwaradutumye turabikunda uyu munsi dufite umushitsi wacu twagendanye ngaho reka abanze abibwire ariko atarabibwira reka abasuhuze turabashuhuje cyane kandi twari dukumburanye turabakumbuye turabatekereza inama zanyu ni nziza kandi ziza zidufasha buri gihe iyo mutwandikira ngaho rero umushyitsi wacu natwibwire tudatinze mu magambo urakoze cyane urakoze cyane kandi nabashimiye kuntumira nk'uko ubivuze nitwa Mbonijya wa Mwanda wa Bonifat ndi umugabo wubatse ntuye mu karere ka Gasarani hano Nairobi muri Kenya. Arakoze cyane Mbonigaba Murondo rwa Bonifasi natwe kutwitaba uyu munsi rero niwe tugiye kuganira kandi ikiganiro cyacu kiraza kwibanda ku bwicanyi bwagiye bukorerwa ubwoko bwacu bw'abanyamurenge aho ngaho rero turavuga amakuru yo muri Congo muri province ya Shaba Irumbashi aho Mbonigaba Murondo rwa yaraba akorera ibikorwa byinshi bitandukanye ari buze kubabwira rero insanganyamatsiko yacu uyu munsi iribanda ku bwoko ku bwicanyi nako bwakorewe ubwoko bwacu bw'abanyamurenge ngaho rero tubwire amakuru make ku bwicanyi bwabaye aho wari uri wabibayemo ufite amakuru y'impamu atari imbarirano kujya bavuga ngaho rero Bonifasi tubwire impamvu yatumye wicanyi wari kuhere papa si yatumye uja Irumbashi kugira ngo nawe wenda ube waba muri abo bantu barokotse urakoze cyane kuniyegereza muri iki kiganiro nubwo ari kirekire cyane ariko tukagerageza guhinya kugira ngo tuvuge iby'ingenzi kandi tudatwaye nabi nagiye Irumbashi nijyanwe no kwiga ariko nanone twari dufiteyo amatungo twatwajyanye kugurisha nteganya kurangiza icyo gikorwa ngatangira ishuri hanyuma ubwicanyi butangira ntaratanga ishuri butangirana n'ukwezi k'umunani kandi twaragomba gutangira mu kwezi kw'icyenda ubwicanyi buja gutangira mu gihugu cyose by'umwihariko Irumbashi cyangwa se mu ntara ya Katanga aho narindi bwatangiye bitwaza ko hari intambara yatangiye mu burasirazuba bwa Congo yari itangiwe na RCD kandi ngo iyo ntambara yari irimo abanyamurenge bituma ngo bumva ko umunyamurenge wese ahari agomba kwita intambara yatangiye ku minsi ibiri y'ukwezi kwa munani 1998 icyo gihe nari nazindukiye ahitwa Ikesi niyo iyo ntambara yahasanze hanyuma ku minsi itanu nari mvuye kuri abattoir kubagisha inka nk'uko nababwiye nari kumwe n'umugabo witwa Paul tugeze mu nzira abasirikare baradufata dukomeza kwisobanura tubereka ko turi abaturage baho baza kutwemerera kubwa amahirwe baraturekura dusubira mu macumbi ariko ubwoba rwinshi cyane abantu batangiye kwikingirana mu mazu ku minsi itanu njyewe nari ncumbitse ku mwongere witwa Yeremiya umudamu wiwe hari na mushenge aza kutujana njyanana n'undi mugabo nawe mwongere nawe witwa Filipo Itandaro ajya kudusabira aho twihisha ku muturanyi n'undi sinzi ubwoko bwiwe ariko umukongomani araduhisha turaramo turahirirwa ngo bigere nko nka saa mbiri z'ijoro aza kutubwira ko ibintu byahindutse ngo hari kuvurefe iri bukorwe ati none ntabwo mbarekera hano bavuze ko uwo basanga yarahishe umunyarwanda kuko niko batwitaga ati baramwicana nawe none muhaguruke mugende twamusabye ko twari abashyitsi muri nikati twembi turamubwira ati
wadufasha turavumbiza ibyo ngibyo ariko wadufasha ukatugeza kuri yane anere niyo yadufata abantu batwumvise ko abanyamurenge bamwe bafashwe bari kuri yane turamubwira ati se wadusayiniya ukatugeza kuri ofisi yane kugira ngo dufungirwe hamwe n'abacu kuko hano ntituhazi ntitwamenya naho twerekera kandi ntitwajya mu muhanda bimeze gutyo aratwemerera ariko ari uko dushuka turasohoka tuje imbere tuje inyuma tugitera intambwe zingahe ahagarara ari nkubwiye kuvugisha undi mugenzi we ngo tujye guhindura dusanga yayo turamubura twibwiye kumanuka tuje aho ngaho hafi yo kwa Mbereriya hari umugore w'umunyarwandakazi wari ushatswe mu bakomomani turakoreka tugende tugende turebe ko yagurisha tuhageze yanga kugurisha aratubwira ngo umugabo ntahari muri ya ntiyatinyuka kugurisha umugabo ngadahari nawe yabyemeye nuko tukiri aho hari hafi yo kwa Mbereriya tubona abasirikare batatu baraje barakinguye inzu ngo bayikingure turavugana twebwe ati nta kundi n'ubundi reka tugende twishyire bari abasirikare twahinmo dushaka ibyo tugera kuri yanene badufunge twe kwitirwa mu muhanda wenda dutewe amabuye none reka tugende tubishyire turagenda tugeze mu nzu tubasanze mu nzu baratwitanga cyane benda kuturasa tumanika amaboko badutegeka kwegamira ubusika baratubwira ngo dukore imifuka dukuremo ibyo dufitemo twabikuyemo nta n'ikindi twari dufite usibye brosada twari dufite mu mifuka tuzikuyemo wabonye nta kindi kintu dufite baratwegera badukubita cyane baradusohoye baduhambiranya amashati twari twambaye batwicaza imbere y'inzu badukubita cyane ubwo ngubwo batangira kubipaka babiri muri bo baravuga ati tubije ndatoya ariko nawe atari kubw'impuhwe ahubwo yarimo ababwira ati turakanga abasirikare bari mu ika twasize badutumye muri patro niturasa baragira ngo none intambara yabaye akomeza kubuza bagenzi biwe akirimo ababuza umwe n'uburakari bwinshi aratwitaza ahagarara ku ruhande araturasa ararasa ariko kubw'amahirwe ryasasa undi byanjye bifata nibwiraga ko byafashe mugenzi wanjye nawe akagira ngo byamfashe ariko mu mwanya baturenga amafaranga tuyazima baraturiwe mu guhaguruka turahaguruka baradushorera batujyana muri kampu yabo kibuka izina ryayo tugeze iyo inzu baduhitijemo twahahuye n'ibikomeye tutazibagirwa ibuka baratwicaje badukubita cyane twasanze batetse icyayi umugabo umwe umusirikare afata igikombe cya plastike agaha icyayi gishyushye cya mukaru kiri kumbabura antegeka twasama ngo akindongere ndamubwira toya ntabwo nanywa icyayi gishyushye gutyo ariko kubera ko narimo mbivuga n'ubundi mbona byanze ariko tujura ari bubikore nsa n'ushaka kunama nshatse kunama atera umugeri mu maso amuzane n'urusika ndakomereka cyane ndetse sinamenye uko byagenzuye umwanya byatwaye akanya gatoya nsa n'utakaje ubwenge kuko nari mbabaye cyane naje kugarura ubwenge nsanga wa mongere twari kumwe ari kurira yari azi ko byarangiye nuko arambaza ati bacyari muzima ati ni muzima nkuko dukomeza kugirirwa n'abo ngaho mu buryo bwose bushoboka hanyuma baza kutujyana muri gereza tugeze muri gereza dusangamo abandi basirikare bafungiwemo baradukubita cyane badukuramo imyenda twari twambaye baratubabaza rwose ijoro rikuze nanone bazana abandi bana
bari n'abantu batoya batatu bari bafunze mu kiraro umwe yari n'umwana w'uwo badufunganywe turara n'ubuntu dutotezwa badukubita b'abasirikare uko bishakiye njye nari negere mu muryango umwanya twumva barakinguye uwari ukinguye baravuga ngo ngo umunyarwanda umwe naze hano ko nije wari wegamye hafi y'umuryango ndasohoka ngeze hanze arongera arakinga wa muryango turagenda umukurikira rero namubwiye imbere arambwira ese kubwiye gupfa ntacyo wavuga ndamubwira ngo nimba ngiye gupfa nta kibazo imana yari ariko kandi nimba atari umunsi wanjye ntabwo ariyo aranshorera asubira muri ya nzu ijya bitijemo tukiga ngezemo nsanga harimo abasirikare benshi icyo bari bampamagariye hari umugabo bari bafashe bamwitiranya n'umunyamurenge icyo gihe umunyamurenge wese yaza ashakishwa n'usa nawe noneho wa mugabo arambwira ngo nimuvugishe mu kinyamurenge namuvugisha akabona ntari kumwe nababwira ati ntabwo ari umunyamurenge bakamwe ngasubira nkamuvugisha akabona turiho ntari kumwe bigeze aho ngaho nabo babona hari atari umunyamurenge burya nkiri kubabwira ko atari umunyamurenge kuko iyo ndi kuvuga atari no muri rumva barankubita cyane bose banikirizaho arankubita imbunda mu mutwe arankubita nuko umwe ankubita ivido ijya kwiramira ngiye kwiramira ashingiye inkokora hasi ndavunika mu buryo nza gukira nakize ibihu kubera iyo mvune nuko baza kubisubiza hajya muri gereza bukeye tuzita ku ngoni bazitaga ngo ni icyayi muzemo muhabwe icyayi ugakubitwa abantu babiri bagufashe umwe agashyira amaguru ye hamwe undi akayashyira aha abandi bagaturuka hariya bagafata amaguru ugakubitwa utishaganya ugakubitwa inkoni utamenya umubare twirirwa aho ngaho bwije none nka saa kumi n'ebyiri badukura mu kanya baraduhamagara umukomanda wari uri aho ngaho aratubwira ati ese muzi icyo muzira turamubwira tuya tukiza ati nta ntakarengane turamubwira ko ndatumuzi ati kuko ubu ngubu harimo kurwanya inzovu zibiri kandi aharwanya inzovu ibyatsi birafunguka ati inzovu zibiri mbabwiye ziri kurwana ni kabira na kagame mwebwe muri ibyatsi murafunguka ariko ndabizi neza yuko ntacyo muzi ati kubw'ibyo ngiye gufungura bamwe ngiye gufungura batatu babiri ndabasigarana nabo nabafungura bahamagara imodokari yabo iratuganya dusubiza mu icumbi iganana n'abandi bana babiri ariko twageze ku rugo turi abantu utabasha kwicara utabasha kwicara mu ntebe waryamaga wubitse inda kubera ko urubuto twari twakurizwa ubwo hari ku matariki icyenda turara aho ngaho bukeye mu gitondo twicaye hanze n'uwo masenge munsi y'igiti cy'umwembe cyari aho hafi y'inzu tubona umwe mu bungeri babo bari bafite ferme ikolwezi yari afite abana babiri be b'abahungu bari iyo mwuka tubona umwungeri umwe arashyize ahageze atugaragara hanze aravuga ngo narinze kubabwira ko abana bafashwe kandi babajyanye iyo tutazi baba bagiye nta makuru yabo nshinga arambwira ngo kubera ko ari uko bimeze ngiye kugenda ntabwo nabona umutima wo kwicara numvise ko abana bafashwe
umugabo we yari muri Kivu niwe atwaye umugabo arambwiye ati kandi ngiye kugenda ndumva nta mutima afite wo gusiga hano mu nzu kuko umwanya wari wose baza bakagufata kandi nta wundi mukuru hano nibura ngo azakugeraho none reka nibe dushaka uburyo ki guhisha dushaka ko hari ahantu bakwihisha turarinda burira arambwiye ati hano hari aba bafurere abo bafurere turagenda tuje kubinginga turayigoba furere ya kristo oya bari abakatolike sinzi ngo ari abajezuwita sinshinga nuko bwije umwijima umaze gufata turahaguruka nawe turagenda tuje hariya biba abafurere tuhageze arababwira arambwiye ati umutekano umeze nabi ufite umwana w'umusore mu rugo none ndashaka kumwamwumvishira ati kandi mfite n'abandi bari kolonizi nabo nabwiwe ko bafunze barafashwe kandi ntarengane ryabo yiwe ndashaka kujya kureba ko nabibona none niba mwanyemerera mukamfishira uyu mwana baremera nahise nsigara aho ngaho hari ku minsi icumi y'ukwezi kwa munani icyenda n'umunani aragenda yaje kujya kolwezi kubwa amahirwe make asanga abana bariho bombi ndetse bari kumwe n'undi mwana w'abega nawe basanga yarishwe ndetse hari n'abandi b'abamaliye kugira ngo nabo basa n'abatutsi nabo bapfanye nawe n'abo ngabo agarutse yaje kumbwira amakuru yabikomeye muri icyo gihe mu kubona abana batoya abana bakiri bato bicwa ntacyo babwira nuko nabaye aho muri iyo nzu abo bari bampishe bari barampaye inzu yanjye ku ruhande nta wundi wayigeragamo uretse umuntu ubandaniraga ibiryo nirirwa muno ukira nijoro nibwo nashoboraga gusohoka bamaze gukinga igipangu ukabasanga mu nzu yabo nini tugasangira tukaganira nkababaza amakuru yo hanze uburyo bimeze nuko nabaye aho ngaho kuva kuri ayo matariki icumi kugera ku matariki cumi n'atanu y'ukwezi kwa cyenda nari maze ukwezi n'iminsi itandatu mirongo n'itanu mu gitondo bukeye nari mfite akaradiyo nari narajyanyemo narimo nkurikira amatangazo abika kuri radiyo rwanda nza kumva babitse data mu minota nk'ibiri numva babitse muramu wanjye uwari umugabo wa mushiki wanjye ukurikira sinashoboraga kubyumva ibyo bintu naherutse data ari mu rwanda uwo muramu wanjye yari ikicyaza gusa bombi numva amatangazo bavuga ko bazize abagizi ba nabi icyo gihe nakomeje gutekereza ariko ntayoberwa uburyo ibintu bibaye gusa warwanya umuntu ukomeye byaje niriwaho kuko bisanzwe sinari nemerewe gusohoka ku manywa n'abafurere bajyaga mu mirimo yabo ku mugoroba batashe ya masaha nasohokeraga ndasohoka mbasanze mbona ni nk'aho bari kudashaka kunyegera kandi uko twahuraga buri mugoroba baranyegeraga bakambwira amakuru bagerageza ku kazi noneho ndashaka kubegera ndashaka kubaganiriza nkabona ko barashaka kumwe na ku rwumva hari n'imbeho
kari agace harakonje cyane hari imbabura hanze bari kota mu masanga kuri iyo mbabura ngo ndetse barahagurutse bashaka kuyisigaho iyo tuza kwinjira mu nzu bazanye ibiryo birananira ngo twangize arangije kurya dawe bagatunga n'umubwira amakuru hanze bimeze gute umugabo mukuru wari umarimo arambwira ati ahubwo turabona usa n'uwayibwiye kubera ko turabona bananiwe no kurya kandi ngo turabona wahindutse sinzi nimba wabyibwiye ati amakuru ntabwo ari meza ntabwo ari meza na icyo gihe abagore bari batarafatwa hari harafatwa abagabo muri iyi kazi ati uyu munsi kuri iyi tariki abagore n'abana bose bafashwe n'abana bawe kuko niyandikisha nari nandikisha uburyo amushinja ko ari we mama kuko byari biteye ubwoba kwiyandikisha ko uri umusore ngaho ngaho udafite famiye wahitaga uba konsidere ko uri umusirikare kandi twarabwiriraga nuko barambwira ati mama wawe n'abana bose bamufashe babajyanye muri gereza gusa ko turumva ko babajyanye bari ahantu hamwe ari benshi hanyuma ndababwira ndetse none mumaze kubyumva turabigenza dute sebo uratekereza iki ndababwira ati njyewe nifuzaga ko mwanjyana kabasanga kuko bari bambwiye ngo bari kuvuga ko babafashe impamvu zibiri ati iya mbere bashobora kuba bagiye kubica ati cya kabiri bashobora kuba bagiye kubaha hashtag imajyane nawe ati noneho kubera izo mpamvu zibiri mubwiye nimba ari ugupfa ngomba gupfana nabo nimba ari ugukira hashtag igiye kubajyana nanone ngakirana nabo kubw'ibyo nasabaga ko mujyana surumva twaturana nawe ati nimunshire mu modokari mungane mungeze aho hafi ya ntere bavuze abantu bafunguye noneho nje niruke nishire abo basirikare barambwiye ati nabyo biratugoye impamvu ya mbere ntabwo twaba twaraguhishe ngo tukize gupfa ngo twongere tugufate ari twe tugushire aho kwica icya kabiri ntabwo twafata imodokari yacu ngo tuyijyane twiyerekane kuri abo basirikare ko ari byiza twatuye twaba twishyize muri esekirite natwe none uwo mugabo mukuru ambwira ati wowe ugenda yongeye kuryama dusenge imana iratanga uburyo bwo kugenda kwawe nuko noneho naje kugenda nsubira muri iyo nzu aho nararaga ndaryama sinasinziye ibyo rero ndanibuka sinigeze nsinzira kabisa kugeza bukeye mu gitondo ariko ubwo nasengana kwizera ndavuga ngo uyu munsi kuri iyi minsi 16 ngomba gusohoka muri iyi nzu mu by'ukuri nsenga imana numva nizeye cyane numva nizeye ko imana iri kunyumva nishimiye iyo minsi yambije aho ngaho hanyuma ndabyibwira ngo ndashaka ko kuri uyu munsi kuri iyi minsi 16 sohoka muri iyi nzu nimba ari ukuja gupfa mfane na bene wacu kandi nimba ari ugukira kirane nabo bukeye mu gitondo nambara imyenda nambara inkweto mfunga imigozi narimo mbwira imana guhaye uganira n'umuntu bari kumubwira mbwira imana ngo nambaye inkweto mfunga imigozi kandi sinihambo kugeza nsohoke ahangaha kandi nizeye ko ndi gusohoke baraje mu gitondo bagiye kujya ku kazi baramvugisha arambwira ati ngiye ku kazi wa mugabo mukuru ati ndagiye ningaruka ndakubwira ndagerageza ndebe ko menya aho bari nintagera ndavugana na mama wawe yaje kugaruka mu masaha ya kumanywa aza kundeba arambwira ati nabitinya
na amenya aho bari ariko nabitinye sinagiye ariko ngiye gusubira ku kazi ni ndaza kureba ko bishobokera kugenda aragenda nanone yongera kubitinya ntiyagenda bagere hari bafungi ku mugoroba aragaruka agarutse nari nkiri mujya muri ya nzu ngo ikinure cyambaye inkweto kwa kundi na ya myenda nitegura umunsi wose wije ariko numva muri njyewe ufite kwizera ndi gusohoka mu kanya gatoya ntarasohoka mu masange numva barakomanze ngiye gukingura mbona hinjiye umudamu witwikiriye upande mutwe arukuyeho mbona n'ujya mushinga nuko arambwira ati naje kukujyana naje kukujyana gusa aba bafurendi bananiye tukumaranye umwanya nabo hano hamwe turimo kuvugana banze none barasa n'abanyemereye ariko nawe bagerageze ubabwire bakureke tugende ndabegera ndababwira ndabasobanurira ndababwira ati mwarambise kandi imiti mwabishyira hanze ariko intambara iraranze kandi mwambwiye ko abantu bafashwe icyongeyeho bibuka ko twasezeranye mu dusenga imana itange uburyo bwo kuva ahantu none rwose mwarakoze ndabashimiye nimureke bijyane n'umukecuru baranditse ariko n'umubabaro mwinshi rwose ndabyibuka uwo mugabo w'umusaza yarimo afata akansoma mu gahanga ambwira ngo genda uwavutse ari umugabo ugenda wihangane uvutse uri umugabo wihangane nk'umugabo nukira tuzabonana kandi numva aheza ari mu ijuru turasezerana turasohoka naho umushenge yari yazanye imodokari aho ngaho hari akavatire kari gahagaze imbere y'igipangu cyabo twarasohotse duhita twurira turagenda imodokari tugeze harya ku marembo ya gereza aho bari bafungiwe bafungiye mu gipangu cy'umugabo w'umudoteri witwa Kayihura turaramye bukeye ati hano hari undi mugabo nawe w'abasinga nawe wari wihishe muramubiri we yari yamuzanye nawe muri iryo joro ati hano hari abagabo kandi ahafungiwe abagore n'abana bato baratujyana batujyana muri iryo joro dufungiye tuhageze dusanga wari wuzuye cyane kari akantu gatoya twaraharaye mu buryo ntawaryama kubera ntibashobora kubona aryama hari umusigano mwinshi cyane kari akazu gato kandi turi abantu benshi bukeye barongera batubaza ati zose ni gereza abantu ntibicwa n'icuya kandi nahariya muri gereza barongera batubaza hari nubwo aho hantu turahaba dufungirwa aho ngaho ubwo nk'uko nakubwiye twahageze ku minsi 16 y'ukwezi kwa cyenda kugeza ku minsi 18 y'ukwezi kwa 12 turundi iyo minsi sinibuka ukwezi seyiseyere yaje gutangira idusura ikatuzanira ibiryo niba tudutorera agaseyiseyere batuzaniranye ibiryo batugaburira aho ngaho iyo minsi 18 y'ukwezi kwa 12 mu gitondo kare tubona imodokari hari imodokari bise binini za Kamine kiragiye kigera harya kuri ya gereza harimo abagabo bose barabasohora tubona bashizemo baraza no kuri ya yindi twari turimo twese baradusohora batwinjiza muri ya modokari cyari ikimodokari kinini cyane twari abantu twese hamwe basaga ijana ariko twese iyo modokari twinjiramo twibwiraga ko bagiye kutwica
harimo icyuzi cyabaga hagati ya Rikasi na Lubumbashi abantu bari kumwe barimo bagatigenda bagiye kutubaha muri cya cyuzi ariko imbere yacu hari imodoka yari yavuye niyo yari idushoreye baratujyana mu muhanda hari bariyeri nyinshi bagenda baduhagarika abo basirikare polisi ikagerageza gusobanura bimbiga nuko ntitwarimo tumenya ibyo bari kuvugana tugeze kuri cya cyuzi turakirenze tugenda bagenda kutwikira mu yandi mashyamba ari imbere nuko tugeze imbere tuhasanga bariyeri iriho abasirikare benshi cyane batureza ati birashoboka muri iki gihugu haracyaba abo bantu b'amazuru maremare ati nta n'umwe uri gutambukana bamwe bahagarara imbere y'imodokari abandi barinjira uwari winjira umwe yari afite grenade mu ntoki avuga ati ndayiturika mwese nta n'umwe uri bugana abapolisi bagerageza kubinginga barananira barabinginga navuga ati iyi modoka ntivana polisi yararushe iza guhamagara hari ikigo cy'abasirikare barindaga perezida cy'ahantu hitwa Kimbembe bahamagarayo bohereje konvoyi zirindwi nizo zadukuye aho ngaho abo basirikare banze baratwiciraho badukuraho izo konvoyi ziradushorera kugeza zitwinjije mu kigo abacu bari bafungiye mu Lubumbashi cyitwa Bakita uwo munsi nyine ku minsi 18 y'ukwezi kwa 12 twabaye aho ngaho tuhahurizwaga turi abantu benshi abantu bari bafungiwe muri gereza atandukanye y'i Lubumbashi abari bari za Kamina abari za Kolwezi baje kuzanwa nabo nyuma tubaho ngaho twari abantu benshi umubare sinawibuka neza ariko twasangaga 500 muri icyo kigo kuko cyari ikigo cy'ababikira cyari mu mazu menshi abagabo ubwacu twari dufungiye mu nzu zibiri abagore sinshi kanimba zari zitatu n'abana tuba aho ngaho kuva muri ubwo kwezi kwa 12 kugeza mu kwezi kwa 6 kundi mwaka ntitwari dufite uburenganzira bwo gutaha izuba twahabwa isaha imwe yo kugera hanze tukota izuba ariko nabyo byaje kuduha uburenganzira haciye mu minsi kurya twariyaga rimwe ku munsi seyiseri niyo yatuzaniraga ibiryo twariyaga mu masaha kumira ya buri munsi nuko tukongera kandi muri saa 10 tubaho ngaho ayo mezi yose kugira ngo kwa 6 9 bigeze mbere y'uko kwezi twasurwaga n'abantu benshi kuko mbere twari imfungwa zitazwi ariko bigeze aho ngaho kugira ngo ni impresiyo y'amahanga maze kumenya ko hari abantu Kabila yafunze nyuma yo kwica n'abandi benshi basaba ko badusuye twasuwe na sekretari wa nasiyoni zindi wa duwanzime twasuwe n'abambasaderi batandukanye nuko muri ibyo biganiro hari bagiranaga twebwe tutanamenyaga baza kutubwira ko hari ibihugu byemeye kwakira izo mfungwa muri ibyo bihugu batubwira u Rwanda batubwira u Burundi batubwira na Uganda baratubwira tufite ariko ibyo bihugu nazo byatanze kondisiyo zavuze ngo birakira umuntu ufiteyo umuntu we wa bugufi
ababyeyi bese cyangwa nyina umugore cyangwa se abantu atabo bantu nibo bemerewe kwakirwa n'ibyo bintu turiyandikisha twebwe twese kuko twari dufite imiryango muri ibyo bihugu utari ufite n'umubyeyi we bwite cyangwa umugore we cyangwa umwana we yari afiteyo se wabo yari afiteyo nyirarume yari afiteyo umwene wabo turiyandikisha twebwe twese nyuma baje kugarura lisite baza bamwe babasigaje baravuga ngo badafite iy'ababyeyi babo direkte cyangwa abana babo cyangwa abagore babo bitewe n'uko bari bane atanze imyanzuro yabo ya mbere barya bemerewe kuza muri ibyo bihugu baratuza abandi igihugu baje guhindura ni Burundi baravuga ngo Burundi bwavuze ngo bwakira imvukire gusa abanasiyonari ngo naho abandi ngo babakira bamwe basigaye gutyo ahubwo bari biyandikishije kujya mu Burundi ba bandi bemerewe kujya mu Rwanda no kujya mu Burundi b'Abarundi bwite twahagurutse mu biciro bibiri indege ya mbere yahagurutse ku minsi 27 y'ukwezi kwa gatandatu 99 iyindi haguruka ku minsi 28 yewe ngiye mwajemo ngera mu Rwanda uwo munsi aho bari bakurikije mu rubirizi hariya Kanombe bwarakeye ab'umuryango wanjye baza kundeba n'abandi benshi nyine baje kureba ababo barokotse nuko ndagenda ijambo ku muryango wanjye wari uri mu majyepfo y'u Rwanda aho niho nabaye iminsi yindi yose arakoze cyane Mbonigaba Murondo rwa Boniface ikiganiro kiraremereye kandi mu by'ukuri urumva ko ntabwo byari byoroshe tuwa so painful bamwe babongereza so terrible ko ntabwo amakuru avuze yadukoze ku mutima ariko kandi tunamuha pole uyu ni umucikacumu ubwicanyi bwakorewe bene wacu irumbashi hanyuma rero bwana Mbonigaba hari ikintu cyakozwe muri prizo tuzatwumva ngo mwabayeho prizo yo ni prizo muva ko itaba yoroshe hari ikintu ngo cyabaye cy'igitangaza kuri mwe haba no kuri twe twari tubafite nk'abavandimwe mwari muri prizo ngo amazi yatobotse mu gikuta ibyo bintu byarabaye mwabibonye gute mwabivuze nk'iki mwabiganiriye iki mu minota nk'ibiri yego mbere y'uko nsubize icyo kibazo warumbagije hari nakubwiye ko ubwicanyi buriya gutangira njye nari nagiye ikase ntumwe na bakurwanya twari kumwe twari abantu 11 mu nzu ibumbashi ngaruka icyo gihe tuje twaramaze gufungwaga muri uko kwezi kwa 12 nakubwiye ba bantu bose nasanze muri ya nasize muri ya nzu nasanze hafi ya masaraje twari abantu 11 turokoka turi batatu ije wari irikasi n'abandi babiri abandi bose basanga bariho muri abo ngabo babiri barokotse nibo bari muri iyo gereza kuko nabikubwiye abantu bari bafungiwe batandukanye muri abo babiri barokotse muramu wanjye na ombre twari kumwe nibo bari bafungiwe muri iyo gereza yatobotse mu amazi nibyo yatobotsemo amazi kandi barayifungiwemo n'amazi yari arimo kuko ni ukuri byarabaye bari abantu benshi barafashwe
babanza gufungwa mu yandi magereza hanyuma ku minsi icumi y'ukwezi k'umunani baza kujanwa ahantu muri yitwa Lido bayijanwa bagiye kwiga yari gahunda yo kujya kubica abo bari bafungiwe bahakuye bajya kubikira muri iyo kamba bahageze ngo baza guhabwa itegeko ngo nibo bahagaze bareke kwica abantu babafungira mu twumba baza bavuga ko twari nk'amadushe aho muri iyo kamba noneho babanje kubashyira mu kumba kamwe ari benshi cyane barabyigana bageze aho baza guhamagara barabwira ngo abasirikare muri bo nibasohoke barasohoka ariko n'abandi basivile barabakurikira kuko barimo babyigana cyane hari bambwiye muri bo ko barimo batanguranwa kuko babona ko bagiye kwicwa mbere noneho n'abarya abandi bari murya bakaza batanguranwa kugira ngo nabo bagende nibura bapfe be kuguma kwicwa urubozo aho bari bafungiye kuko bari bakuyemo imyenda yose nyine biteguye umwanya wari wose kwicwa barimo umwana w'umukuru wanjye wo kwa data bacu hari umwe muri abo barokotse muri iyo gereza arimo ambwira ngo nagerageje kumufata nguza mwareke arabuye tujya tugenda nibura banyike vuba nayo gukomeza kwicwa urubozo muri iyi gereza uko tumeze nuko noneho bamaze kubatandukanya nanone nibwo buryo babahaye iyo tegeko ryo guhagarika ngo babe baretse kwica abantu ntibabagarura murya babinjiza mu kindi cyumba ariko kandi nako kameze nk'ako ngaho bamaze icyumweru nta kantu bakoza mu kanwa mu cyumweru cya kabiri basanzemo amatafari hari umuntu twarimo tuganira muri abo bari muri iyo gereza basanzemo amatafari benda atwitse barayahundagura niyo baryaga iyo minsi mu cyumweru cya kabiri arimo ambwira ngo ayo matafari barayamaze inzara imaze kubarenza hari agatiyo kari aho ngaho kazanaga nk'amazi kera iyo dushe igikoreshwa ari dushe imbari yari toilete bazavuga imbari yari ariko nibari na toilete yari yarasibamye nuko atangira gusa n'umwinjiza ku gatiyo inzara imaze kuba nyinshi bageze mu cyumweru cya kabiri uwo musore umwe yari yegereye ako gatiyo atangira kukanyunyuza ndetse barimo bambwira ngo hariho nk'agapira kari kuri iyo tiyo noneho basa n'ukomeza kukanya mu kanya ngo watonya ngo ngutuye aho umuntu arababwira ati hano hari amazi bazaga gukomeza kunyunyuza igaruka yakiyo kuzana amazi ntiyazaga ari amazi menshi cyane yazaga ari amazi make hari agacupa ngo bari babazaniye bakagategaho n'igikombe noneho kuzura bakaza bagenda bahamanuye ayo mazi nayo asubira abatunga indi minsi muri icyo cyumweru cya kabiri nibwo bagiye baza kubahembura bakazana uturyo dukeya gakeri n'ibishimbo bari mu musaza ngira abakunzi niwe ngo wafataga twa turyo akagenda abagaburira ashyira ku gushimira ngo buri wese atangireho anyuze mu kanwa hari n'abishwe n'inzara muri iyo gereza hari abahungu babiri bavukanaga bari bavuye muri Canada baraje gusura umuntu wabo ibumbashi barafungwa biciwe n'inzara ikibabaje cyane nyuma yo gupfa abantu kuko nta gaciro umuntu yari afite ndetse n'usa nawe bazanaga imigozi bagashyira imigozi mu ijosi bagakurura
kibumbi akabuga bayana okay birababaje ntabwo byoroshye murumva ko abanyamurenge ntabwo ari none karengane gatangiye habana mbere yacu wenda bakura mbere yacu bacu bazi byinshi wenda ariko ibi ni byabaye natwe turiho tumaze kubaho turabana murihangana cyane hanyuma ikindi kibazo ubwo buzima bwo muri gereza abizi ko avuze ko ngo bafashwe ari pli y'abantu 500 barenga 500 nubwo ko bitari byoroshye ubuzima bwaho muri gereza wabuvuze ese bababwiraga ko ari iki gitumye mufatwa cyane mwishwa gutyo ubuyobozi ni iki cyane cyari kigenderewe bwana bumufata nta mpamvu batubwiraga yindi uretse kutwereka ko ngo muri este habaye intambara ngo kandi itangizwa na bene ariko igitangaje ni uko RCD ntabwo yari yonyine RCD yari irimo amoko menshi ariko twebwe umunyamurenge n'usa nawe we yagombaga kwicwa kubera ko hari mwene wabo uri mwiza ubwo ubuzima bw'aho ngaho bwari bubi nakubwiye ko twabaga dukingiranye amasaha hafi ya yose bakaduha isaha imwe gusa yo kugera hanze mukongera mugasubira indani mugakingiranye ndibuka hari umugabo wapfuye yari umurwayi wasima arafunga nari mu ijoro ayiringinga abapolisi arababwira ati mwakinguriye nibwangakora n'akayaga mbaranga kugeza bukeye mu gatondo ngo bakinguye ngahure n'akayaga nari yafunganye ahita acikana ubuzima bwo muri gereza bwari bubi aho ngaho muri iyo twaje guhurizwamo nyuma ntabwo twari tubikubitwa ariko mu zindi twabanjemo nabibabwiye abantu babayeho ayo mezi yose babakunze bakubitwa abandi batangira gutyo usibye nyine icyo gihe serivisi yatangiye ituzanira ibiryo ariko nanone kubera ibihe twari turimo twabonaga umwanya uwo ari wo wose twopfa kuko abo 500 basaga 500 nakubwiye ni abari barokose baraho ariko bari bishwe barengaga abo ngabo bari bishwe barengaga abo ngabo nakubwiye gusa mu nzu imwe aho twari 11 twarokose batatu nari mfitemo bakuru banjye babiri na muramwana kamuto wanjye n'uwo musore wa mwene data wacu n'abandi b'abavandimwe twari kuva aho ngaho abo bose bari bishwe ni ukuvuga n'ahandi hari hagiye hicwa abandi benshi abo ngabo nimba mu nzu imwe twarabakoze turi batatu twari icumi n'ahandi byaragenze bityo abapfuye bari benshi cyane umubare wabo ntuzwi kugeza uyu munsi kubera ko hari irumva cyari yahuriye abantu benshi hari abanyamurenge bigaga hari abacuruzi hari abari bahatuye hari abasirikare hari n'abanyarwanda 5-9 bari batuyeyo hari abanyamafisi hari bariya bose tuvuga ururimi rusa twese badufata agace kimwe kandi abapfuye kugeza uyu munsi ntazwi ariko ni turakomeza dutange pole mu biganiro turi gukora kuko ntabwo by'ukuri byoroshye ubundi ibi si ukugira ngo bishake gukomeretsa ababuze ababo ni twese twagiye tubura abacu ariko ni ukugira ngo abantu baze bamenya kwitwara mu kibazo bahuye nacyo cyane cyane si ukugira ngo duse n'abakora ku bisebe dutondeka ibisebe dufite ariko ni ukugira ngo gutekereza cyane no kwikomparitinga ku bindi byagiye biba hanyuma bwana Mbonigaba isomo wakuye muri ibyo bihe umaze kurokoka umaze kwituza ubona indege y'ubutungwa duhura n'umuryango wawe ni ibiki watekereje iyo natekereje kugeza uyu munsi
wakuye muri yesomo wavuga ngo wenda mu byukuri muri situation mahuye nayo washobora kuba waganira ibihe bibi se cyangwa amateka mabi umuntu yaba yarahuye nayo kibari igihe cy'ubuzima ibihe byose cyangwa amateka y'umuntu ni igice cy'ubuzima ntazi atandukanye ibyo bihe hari icyo byanyigishije maze kuza ngeze mu Rwanda ntashye ni jenyine mu bo twavukanaga ngeze mu rugo ntabwo byari byoroshye ntibyari byoroshye ariko kandi tuzi Imana ubwo ngera mu rugo nibwo namenye amakuru y'urupfu rwa data na we ko yari yumvise intambara yaturutse muri Congo bimwanga mu nda ari mu Rwanda aravuga ngo reka agende ajye kwiga ko yahamagara abana twebwe tukabirumba tukaza ageze guvira nta telefone zari z'abakuru nyinshi zari zifite namubakeye ntazo twari dufite nawe ntabwo yari afite agerageje gushaka funi biranga arambuka ikalemike akagenda agerageza ikalemike biranga agera ubwo avuga ngo reka arebe ko yafata indege ashyira ubumbashi umugore arambuye ati urayifata se nawe ubwira ntabwo bigikunze uragenda gute igihe akiri aho ngaho yabuze uko agira aramubwira abandi ati natwe ubungaho uko tuve ikalemi tugende tuje muri byura abo umutima ndacyari ngerageza ndebe ko nababona nababona kuri foni nkababwira bagahunga nimba bigishobotse ariko kubwa amahirwe make cyagiye akimagerageza nibwo nawe yaje kwica icyo biriya bihe byanyigishije kandi binyigisha kwihangana kuko wizeye wese n'icyo ngicyo ni bimwe mu gutagomba kwera ikindi kandi ibyo bihe bikomeye nibwo nashoboye gutanga imbaraga nzima kuko Imana yakoze ibyo ngibyo no kundokora byari umugambi wayo no gutaha nkongera kugera mu muryango byari mu mugambi wayo kandi inyuma yako Imana yanjye gusa ikindi nize namenye muri icyo gihe namenye ubuzima
uburanzwe n'ikiyaga aricyo gihugu cyacu kandi atari ibyaheke kuko icyo gihe nibwo nongeye kubaza amateka ikintu cya gatatu biriya bihe byanigishije namenye ku bwoko bwacu bwangwa muri kiriya gihugu ndetse nibwo natangiye kubaza n'amateka y'akarengane kacu muri kiriya gihugu ngenda noneho menya yuko urwango batwanga atari urwa none gupfa kwacu bidatangiye ubwo nyine byabaga ahubwo ari byo mu gihe cya mbere kuko nibwo bambwiye ibintu menya urupfu rw'abantu bavuye za Kirumba biriya byose bya za Kabera byose ngenda mbihuza nsanga byose bifitanye isano nsanga kuri kiriya kibazo wari umbajije icyo twaziraga nta kindi mu rugo rwanjye urakoze cyane Monigaba Boniface kwihanganira kuvuga aya makuru kuko ni amakuru aremereye ari mu bukana butoroshe igihe hari n'icyo kivugwa ntabwo ntituze turangiza ikiganiro tudakoze kuri ibi n'ubundi kuko biba bifitanye amasano birasa ibi n'ubundi by'ubwicanyi biri kubera mu gihugu cya Congo iwacu mu Minembwe ese isano zaba bifitanye n'ibi biri kubera mu Minembwe kugeza uyu munsi zaba ari ibihe bwana Monigaba Boniface wabivugaho iki mu minota mikeya yego ibiri kubera i Murenge kuri none bimaze igihe ariko cyane cyane imyaka itatu n'amezi nkangahe bifitanye isano neza neza n'ibindi byose byagiye biba muri iyo myaka yatambutse hari ibyo kuri Kirumba hari ibiriya by'i Kabera hari bya bindi byo mu Gatumba hari iby'Urubumbashi na Kinshasa na Kamina n'ahandi na Kalemi byose bifitanye isano hari umugambi ushobora kuba warateguwe kuva kera wo gutsemba Umurenge wo kumaraho izina gusa kuko Imana ari Imana izi kingu ariko uwo mugambi watangiye kera kuko maze gukurikirana neza no kubaza amateka kuko bazavuga baca umugani ngo ribara umukuru nk'uko waribonye ngira ngo maze guhura n'ibyo bihe bikomeye mu buzima bwanjye nagerageje gutekereza no kubaza no gushaka kumenya icyo tuzira icyo abacu bazi mu by'ukuri nsanga bariya bapfuye icyenda n'umunani ntabwo bazi izina kuko andi moko nayo yari afite abantu babo muri RCD iyo bijya kuba haza hicwa abafite ababo muri RCD n'andi moko aba yarishwe ariko hishwa iyo bijya kuba ari uko nk'uko abantu bapfa bazira ngo nuko ababo badeclare intambara bamwe bazashaka kuvuga bakavuga ngo nuko karahari we wabivuze ariko se umunsi FDL buto itangira Kabila akadeclare intambara kw'abarura batishwe muri Congo ikigaragaza ko hari umugambi wacuzwe kuva kera nuko umunsi intambara iturika babigize urwitwazo rwo gushyira mu bikorwa wa mugambi wabo wa kera
umunyamurenge uweza hano abari kalimi baricwa abari kamuna baricwa abari kumbashi baricwa abari kinshasa baricwa koloezi baricwa pweto baricwa aho ko ndavugaga mu duce njyewe nabashe muri kivu baricwa ho wa munsi intambara yo gukura mu butu ituriga barya bose bishwe za kabera suko muri iriya ntambara hataraya arimo abandi baba barishwe nabo kuko abanyamurenge ni nabo bari bake muri iriya ntambara ya FDR ndavuga mu bayobozi kubera iki andi moko iyo atishwe icyo gihe kuvuga twicwa kubera ko byateguwe ibi biri kubera umurenge kuri uyu munsi ni umugambi wawe wakera wa wundi watumye bakurikira impundu zahunduka kuri uyu mugambi ziri mu nkambi mu Gatumba bakabatera wa mugambi watumye basanga rwa rugo rwa wa muntu muri Tanzania bakamutwikira mu nzu n'abana uwo mugambi na nini ukomeje nibyo biyandikwa uvuze ko ukuntu warokotse ariko ndashaka kubaza nyogosenge wa mumama waje gutwara imodoka agukura hariya we yarokotse gute ko tutumvise uko bwagenze noneho we yaje kunjyana nyine turafunganwa ibikasi tuza kujyana ibirunga se igihe cyo gusohoka kigeze cyo kuzana mu Rwanda twari kumwe nawe kuri lisite twaranahagurukanye mu modokari yatukuye aho ngaho muri iyo ngereza ndetse icyo kigo cyitwa Bakite tugera ku kibuga cy'indege hari umwana we yari i Kolwezi yari bari bazanwe abantu bari bafungiye Kolwezi nabo nyine tugomba kuzajyana we ageze imumbashi baza kumukura mu modokari bamwita umusirikare ngo yari umusirikare kandi bareshya ntabwo yari yigeze aba umusirikare baramujyana bamufungiye ahandi hantu icyo gihe twitegura gusohoka arabwira umwana wanjye ko mbwiye ko bamufungiye ahandi kandi ndashaka gusiga umwana wanjye kuko yari yamwandikishije abo bazungu bateyiseri baravuga ati turimo kubikurikirana baratubwiye ngo kugeza ku munsi wo kugenda wenda muzabaho azaba yaje tugeza ku munsi wo kugenda ataraza mu gitondo tujya guhaguruka aho muri Bakita baratubwira ngo bababwiye ngo turahure na kibuga cy'indege tugeza ku kibuga cy'indege dusanga ntabwo baza kutubwira tukiri mu modokari abo bazungu baratubwira ati wa mwana ntabwo wa umusore ntabwo bamuzanye none wowe umubyeyi wiwe niwe wamuhitamo icyo gukora umubyeyi ati sinsiga umwana wanjye ubuzima ndashaka umwana wanjye umwana wanjye baba bakoze bahise ati ubwo ari ubu batazanye umwana wawe kandi nawe udashaka gusiga umwana wawe wowe niwe uhisemo gusigara tukwihe umutekano wawe turagusubiza harya mwari mufungiwe kandi tuzakomeza tukurinde umutekano kugeza baguhaye umwana wawe ndetse abasirikare bashatse nko kumwaraza bamwohereza iyo twari tugeze hafi y'indege mbona bari kumwaraza ngo nagende basigaje n'iki ngo uwo musirikare karagira mu baganga ngo nuko abo bazungu ati no mudafite uburenganzira n'umwana wiwe murebe ko asigaye ariko mu gihe mutamuhaye umwana wiwe arasigaye arasigaye bamuhaye umwana ataka gusigara bamusubira muri gereza nyuma ku bw'amahirwe w'umwana baza kumuzana baramuha ariko icyo gihe kera gahunda yo kuza mu Rwanda igihe yari ikiriho baza kubajyana muri Bene bageze muri Bene na nyuma y'iminsi mikeya babajyana muri Amerika nibo batumiye ni ikimenyimenyi kigaragaza ko umugambi ari umwe ni uko
abatwishe guhera icyo gihe kugeza uyu munsi ni bamwe kandi ikigaragaza ko ari umugambi wacuzwe ari umugambi uriho nuko bikorwa na leta yacu buri gihe urugero nk'1998 nta nyeshyamba zari zateye ngo tuvuge ngo hari inyeshyamba zateye zica abantu abantu bishwe na leta bose muri utwo duce twose ni leta ibica uyu munsi leta niyihaye yica abantu nubwo babanje gufata mayimayi na rede tabara na forebu na FNL bakaza babashyira imbere ngo nk'agakingirizo ariko umugambi ni uwa leta kuko byageze aho ngaho biragaragara aho leta mu gihugu irasa abaturage ku manywa y'ihangu ikagera n'ubwo ikoresha intwaro zinini amabombi ikazitera mu muhana wuzuye abantu ni igitangaza sinzi ko hari ahandi biriya bintu byaba ariko ni wa mugambi mu bishya nyine wo kutumaraho ariko Imana yakomeje kuturenga mu bintu byose byatambutse n'uyu munsi iracyari yamara kandi turakizeye gutabara kwayo gusa nubwo Imana ariyo idutabara ariko ntibivuze ko natwe tugomba kwifungata gucecetse birasaba uruhare rwa buri wese kugira ngo twirenganure kugira ngo tumenyekanishe ibirimo kuba tumenyekanishe akarengane kacu tumenyekanishe ubuzima bwacu isi yose imenye ibirimo kutubaho urakoze cyane Munigaba Boniface aho ushoreje niho naringize ngo uze kuwasoreza neza icyo wabwira rero abadukurikirana ubwoko bwacu bw'abanyamurenge sirtu niki uvuze ko akarengane kuzumva katangiye kera ni nako bimeze ariko inama watanga ni iyihe urangiza inama natanga icyo twakora yego mbere y'uko ngira icyo mvuga ku bijyanye n'inama ndabanza ntange nkore ku banyamurenge bose aho bari ku isi hose kubw'ibi byago turimo ibi byago byatubayeho twicwa imyaka guhera muri 1964 kugeza uyu munsi imyaka ni myinshi turi mu bihe bibi nubwo hagiye habaho ibihe bimwe by'agahenge ariko umugambi wo wari ukomeje n'uyu munsi biragaragara pole cyane ukubwoko pole cyane cyane ku bari mu gihugu kuko bo ni bo babaye cyane bari ku misozi ko baranyagirwa ku misozi bafite icyo barya turi kubona abana barwaye bwaki n'ibindi izo ntambara nyine umwana akomeye kubashoraho pole ubwoko bwacu inama natanga nuko ibi byatubayeho ibingibi igihugu cyacu kiri kudukorera ntibigomba guceceka inama ya mbere nubwo isi yishe amatwi ntitwumve ndabizi neza yuko hari abaserukiye umuryango mpuzamahanga ariko nta kintu na kimwe barabivugaho kandi barabizi baranabibona ariko bakabiceceka ariko nubwo bimeze gutyo twebwe tuzakomeze dusemere tuzakomeze tuvuge tuzakomeze dutake tuzakomeze tunyuze aya makuru ku binyamakuru bitandukanye wenda hari igihe bizaba bikabona utwe kumwe wumva tugatabara ikindi kandi muri ibi bihe turimo birasaba imbaraga za buri wese mucyo ashoboye kuba yakora hari abashoboye hari abari ku rugamba hari abafite uburyo bw'ifaranga hari abafite gutanga inama hari abafite gushakira ndimo kureba abana barimo kuva iriya bakomeretse bamwe ukaza usanga ko barabura ikibavuza cyangwa bakajya kuvurirwa hari ibukavu hatari
n'abaganga wenda bashoboye cyangwa bamwe banabikorana n'ibyirangana ntiba ishobore kugera mu bihugu wenda hari ubuvuzi buteye imbere ngo babe batabarwa bavuwe vuba bamara gupfa bazize akarenga bivuga ko umurenge aho ari arasabwa kugira icyo akoramurikira ku bushobozi bwe ku buryo bwose afite kugira ngo atabare ufite gutabara amafaranga nk'uko nabibivuze n'ubundi buryo bwose bushoboka umunyamurenge wese ahari agomba gufatana urunani ikindi cyongeyeho umunyamurenge agomba gushaka aba umunyamugenzi kuko umwanzi yari ukuntu yabigenje muri politike ye arabanza ducamo abanyamurenge bamwe ntituvuge rumwe ugasanga abanyamurenge bamwe bahereye abandi bahereye ariko umwanzi wacu ni umwe kandi uza yica umunyamurenge ntazatora ngo avuge ngo uyu nguyu ari muri mati politiki iyi ngiyi ari muri iki twese ni umwe turi gupfa bityo umunyamurenge wese ahari natabare mu buryo bwose ugashoboye kandi tugerageze tugarure ubumwe bwacu twubake ubumwe bwacu kuko ubumwe bwacu nizo mbaraga zizadufasha mu Rwanda n'uyu mwanzi wakubwiye arakoze cyane Boniface murondorwa ngaho rero gira icyo uvuze usoza ikiganiro cyacu ndashima nshimira abantu nk'ababiri umuntu wa mbere nababwiye ndokoka imikasi hari umuntu n'umuntu wabigize mu rwanda rukomeye kandi ntazibagirwa mu minsi ishize nari mvugana nawe asigaye atuye muri amerika ni uwo mukecuru umushenge yitwa sofiya madamu wa yeremiya makumyabiri mu by'ukuri nza mbimubwira nawe ariko reka n'ubwenge ndamushimira rwose ku ruhare rwe icyo gihe kugira ngo ndokoke wenda wa munsi iyo ataza mba naragumye naho ngaho kandi sinari mbaye wenda byari no kubatinda ba bandi bari bakishaka ngo bakatanga ikintu ariko tiyitaye ku mutekano muke wari aho ngaho aritangaza kundebaho nari nihishe arangana n'ubwo kwari ukuja muri gereza ariko icyari ku mutima we kwari ukuvuga ngo sinsiga umwana reka ngende tujyane nimba dupfa dupfane ariko kandi nimba akizeza nzakirane nawe ndamushimira cyane ndashimira kandi mwebwe abanyamakuru mwatumiye ndashimira televiziyo yanyu ko kubona ko hari icyo twaganira jura tivi mukampamagara ngo tuganire iki kiganiro ni byiza burya iyo ufite amateka cyangwa se ikintu cyaremereye umutima wawe ukabona uburyo bwo kukiganira ni bimwe mu bigabanya uburemere bw'icyo kiganiro ikindi kandi iyi televiziyo ubu ni uburyo bwiza bwo kumenyekanisha ibibazo byawe birya navugaga nubwo benshi bishe amatwi mu bo twatekerezaga ko butabara ndavuga amahanga ariko uko ibi bintu bigenda bivugwa kenshi nawe ngo byenda bizaba bigera igihe byumvikane akarengane kacu kamenyekane ndabashimira rwose kandi mbaha kubaye mukomeze rwose mukomeze mutere imbere mukomeze ndetse no mu zindi ndimi bishoboka abashoboye gukoresha n'izindi ndimi muza mubikoresha kugira ngo ubutumwa buza bugera kuri benshi n'iyo bwaba busobanura mu zindi ndimi zumva n'abantu benshi nabyo ni mu bigeraho bizaba ari byiza cyane ndabashimiye rwose uku
arakoze cyane Monigaba Boniface murondorwa ku kiganiro avuye gucisha kuri televiziyo ya Vyura turagushimira natwe titwaba ndashima ntiwadushimira ngo natwe tubure icyo tuvuga turagushimiye kwihangana no kumenya kubivuga neza utirengagije wenda ibyatubayeho ubukana byari bifite mu by'ukuri Imana igumugisha ariko navuga kuko ubashije kuvuga ibi bintu bigeza ku bantu hanyuma rero ati nanone abanyamurenge inama natanga ati ni ukumenya umwanzi wari we kandi tukamenya ko umwanzi uko aza kose ati nanone nubwo umunyamurenge yakwigira uwo bitareba ariko nanone kuko ari umunyamurenge uzamusanga naho ari bishatse kuvuga ko ngo ubumwe n'imbaraga ati nitugire imbaraga tugakundana nta kizatunanira urakoze rero reka dushimire abadukurikiranye kuri televiziyo abo twabanye kuhanga bw'ibyuma nanjye rero kuri microphone ni Moses Ngunda turabashimira kandi rero tubasangiza ibiganiro byacu mu gitondo na nimugoroba ngaho rero reka tuvuge ngo bye bye mwirwe neza ababyutsi wabo mugire igitondo cyiza murakoze.